ikaze kuri urubuga iyungure ku batarakora rero subscribe nababwira iki muyikore ndetse mukandaho ngaho kunzogera bityo tujye twungurana ibitekerezo ibyo twungutse dushobore kubibasangiza bityo bibagereho mu buryo bwihuse uyu munsi rero tugiye kwiyungura ku gihingwa cyangwa se ikinyobwa cya ibiscuits. Ibiscuits usanga abantu bayivuga mu buryo butandukanye ariko kandi hari ababyigiye hari abakurikirana ibijyanye n'imirire umunsi ku munsi. Uyu munsi n'ubundi turi kumwe n'umuhanga mu bijyanye n'imirire Madame Anastasia Mukakayumba agiye gutangira tubwira ese ubundi ibiscuits ni iki imarira iki umubiri wacu. Koze ibiscuits ni ikimera cyo mu muryango w'ibiti bita maruvase akaba ari indabyo ikaba irimo amoko arenga 200 ariko ibiscuits dukoresha mu bijyanye no kuvura mu bijyanye n'imirire iboneye ni ibiscuits yitwa ibiscuits sabdarifa cyangwa se rosella ikaba rero iyo dukoresha hano iyo twagerageje guhinga ikajyana ndetse n'akarere turimo ni biscuits sabdarifa duhinga variété yayo y'umukara tugahinga variété y'umutuku kandi tukayikoramo produits zitandukanye abantu bashobora kwifashisha mu kubungabunga ubuzima bwabo muri produits dukoramo harimo ji zitandukanye 5 litres n'iza 2 litres dukoramo icyayi dukora tea bag muri biscuits tukakoramo na ji n'izi ndabyo zayo abantu bashobora kugura bakitegurira mu rugo uko babishaka ibiscuits rero ikaba ifite akamaro kanini ku buzima bwacu muri iki gihe abantu benshi barayikoresha bayibazaho byinshi tukaba twifuza ko mutajya mufata ibintu uko mubonye ahubwo mugomba kuba musobanukiwe n'icyo mufata n'impamvu mugifata n'indi ukemerewe n'indi utakemerewe akemerewe ku ruhe rugero ni muri ubwo rwego rero twabateguriye iki kiganiro kugira ngo murusheho gusobanukirwa n'ibijyanye na ibiscuits bityo murusheho kuyikoresha muzi n'akamaro kayo nta rwikekwe biragenda bite nanyweye nyinshi nanyweye nkeya mbese buri wese amenye uko ahagarara pari raporo ya ibiscuits. Ibiscuits rero ubushakashatsi bwinshi cyane bwayikozweho bugaragaza icyo bwagiye buhurizaho nuko ari ikimera gifasha cyane mu kugabanya umuvuduko munini w'amaraso ku bawufite ndetse no gufasha mu kuwukumira. Ibiscuits irinda indwara z'umutima, irinda indwara z'impyiko, irinda inflammation ndetse iyo umuntu ayifata afite inflammation birushaho gutuma inflammation igenda igabanuka hari abantu baba barwaye indwara za autoimmune biba bigaragaza ko umubiri uhorana inflammation itarangira gukoresha ibiscuits birabunganira cyane irinda kugira cholesterol nyinshi mu maraso cyangwa se ibindi binure bitari byiza byo mu maraso ibiscuits ibishyira ku murongo umuntu byatangiye kurenga urugero ndetse no kubatarabigira irabikumira ibiscuits ifasha mu igogora ryiza abantu bituma bibagoye ifasha kuri transit intestinal abantu bagira constipation irabafasha cyane rero ikindi ifasha nuko irinda ubwonko bwacu kuko ikungahaye ku antioxidant uko mubibona ni indabyo zifite iribara ry'umutuku twakwita rouge bordeaux iribara akenshi na kenshi ibiribwa biba biyifite bifite bene iribara ni ibiribwa birinda umutima wacu kumererwa nabi ni ibiribwa byongera amaraso ni ibiribwa biba bifite ibinyabutabire birinda ubwonko bwacu gusaza imburagihe ari byo bita antioxidant ndetse bigafasha umuntu guhangana na stress ndetse n'umunaniro ukabije ikindi tutabura kuvuga nuko ibiscuits ifasha abantu banywa gahiye ibiscuits ifasha umwijima wabo gushobora guhangana na alcohol bityo umwijima ntunanizwe cyane na alcohol mbese irinda hangover ntabwo ari ukubashumura ngo mujye munywa inzoga nyinshi munywe ibiscuits ahubwo byakubayeho wayinywa cyangwa se waba wakanyweye nyine ukibuka ko ibiscuits ishobora kugufasha mu
mu kukurinda hangover no gufasha umwijima wawe kuyungurura alcohol kugira ngo ibashe gusohoka neza mu mubiri. Ibiscuits hari abantu bemerewe kuyinywa hari n'abatemerewe kuyinywa. Muri rusange umuntu wese ufite ubuzima bwiza ashobora kuyikoresha. Urwaye hypertension n'indwara zindi z'umutima ashobora kuyikoresha ariko n'abana bato bayinywa ariko hari abantu batemere kuyikoresha ni nk'abagore batwite kuko ibiscuits ifite effet ishobora gutuma habaho ibise by'imburagihe umuntu akashobora kuba yavanamo inda abantu batwite rero ntago bayikoresha abandi batayikoresha n'abari ku miti ya hypertension cyangwa se kuvura umuvuduko munini w'amaraso irimo molekile bita hydrochlorothiazide abo ngabo ntago bakoresha ibiscuits abandi batayemerewe n'abasanzwe bafite umuvuduko w'amaraso uri hasi bafite icyo bita hypotension abo bantu ntago bemerewe gukoresha ibiscuits ariko abandi bose bashobora kuyikoresha uri mu kazi ni kinyobwa cyiza nyuma yo kurya ni kinyobwa cyiza abantu bakoresha imbaraga z'ubwonko cyane mu kazi kabo ka buri munsi kuyikoresha bibongerera imbaraga kandi rwose bakumva baguwe neza ibiscuits ikindi mara ni ukurinda kuba umuntu yabyimba irinda kugira edema kuko ni diuretic ituma umubiri ubasha gukontrola neza equilibre y'amazi mu mubiri ku buryo bimwe byo kubyimba ibirenge umuntu ukoresha ibiscuits iramufasha impamvu iyo ariyo yose yaba yabiteye nibyo ibiscuits iteguye muri teabag iyo ari teabag ntabwo umuntu yemerewe kurenza teabag eshatu ku munsi hanyuma tibage zifite gram 5 ku munsi ntago umuntu azirenza naho kunywa nka ji ntago umuntu yemerewe kurenza litiro imwe ku munsi ibiscuits ntabwo ihenda umuntu wese ashobora kuba yayibona aka gacupa ka kiki cya kabiri cya litiro 500 ml igura amafaranga 500 ku muntu ugura kuri detail kurangura ashobora kuyibona ku mafaranga 400 hanyuma irobo ya ibiscuits tuyigurisha amafaranga 2000 iyi ngiyi umuntu umwe ashobora no kuyikoresha ibyumweru birenze bibiri akoresha ji cyangwa se akoresha icyayi umuntu ayikoresha mu buryo butandukanye hanyuma akabido ka litiro 5 kagura 400 kubarangura turabagabanyiriza teabag nayo teabag imwe igura 2000 iri mu teabag 30 urumva ko ni ibiciro byoroheje umuntu ushaka ubuzima bwiza ntago yagira ubwoba bwo kuyihaha kandi iyo umuntu amenyereye agura nyinshi turamugabanyiriza rero umuntu ashobora kuyisanga aho dukorera Kimironko ni hafi ya Marine Supermarket magazi yacu yitwa Wakanda ushobora no kuyisanga mu mujyi muri downtown mu muryango wa F48 ni downtown yeregera kuri Lagarde irubavu naho ushobora kuyisanga muri magazi dietetique yacu iri kuri La Petite Barrière hafi ya Cross Border Market kuri rya soko ryambukiranya umupaka naho ibiciro byaho bimeze neza nk'ibya hano ku cyicaro cya Rapiamonde ukeneye kwimugeraho araduhamagara kuri nimero 0780062 3078 hanyuma dufite gahunda yo gusangisha abakiriya bacu ibicuruzwa bakeneye mu rugo aho yaba ari hose mu Rwanda tubimugezaho naho yaba ari mu ntara aho tudafite branche naho abasha kubibona nta kibazo ihuye naho dufite umuntu uduhagarariye mu isoko ryo mu mujyi wa Huye ku witwa Ale mwamutelefona kuri 0780795960 ibiscuits ibasha kubagirira akamaro cyane uretse kuba yaba ikenerwa kuri rino soko ryacu ryo mu Rwanda no kuba hari amahirwe yuko cyaba igihingwa cyagurishwa hanze y'u Rwanda ayo mahirwe arahari
twifuza ko abafite icyo cyiciro cyangwa se abatureberera bashobora kudufasha mu rwego rwo gufasha urubyiruko kuba bashora muri bisikisi kuko amahirwe kuba haboneka isoko ryo hanze nayo arahari murebye ibiciro ryayo nko kuri Amazon no ku yandi masoko akorwa ku buryo bw'ikoranabuhanga mwabona yuko ibiskisi ifite igiciro kinini kiri hejuru rero uburyo ihingwamo buroroshye ntabwo irushya ntabwo ikenera ifumbire ntabwo ikenera imiti ntabwo ikenera ubutaka bwiza cyane bwa butaka bubi nibwo usanga abantu bayihingamo ariko nkabibutsa ko idakunda imibande donc ibishanga cyangwa se ahantu hakonja cyane ariko ahandi irahera rwose ni igihingwa cyihanganira izuba ni igihingwa cyihanganira ibihe by'imvura ibihe bibi by'ubuhinzi ibiskisi irabyihanganira rero nkaba numva nababwira ngo kari bo muri ibiskisi murabona ko twashoboye kuyibyazamo produits zitandukanye zishobora gufasha mu buryo butandukanye ku buzima bwacu kuyigendana nka ji kuyitwara nk'icyayi kwitwara mu rugo kitegurira ugasangira n'umuryango wose kandi hari n'ubundi buryo bwinshi tuzagenda tubereka umuntu ashobora kwiteguramo uretse aya moko dufite hano umutuku n'umukara dufite na ibiskisi y'umweru nayo murayibona ukuntu nayo ari nziza ifite intungamubiri zitandukanye n'iziyi rero zose twifuza kuzazibagezaho mu minsi iri imbere ku buryo muzajya mubona ibiskisi y'umukara y'umutuku ndetse n'iy'umweru mumaze kubyumva rero umuhanga mu bijyanye n'imirire madame Anastasia Mukakayumba amaze kutubwira akamaro ka ibiskisi sinza no kugasubiramo ariko kandi hari abayemerewe n'abatayemerewe abakeneye ibindi bisobanuro aho hasi murimo muragenda mubona nimero mushobora kuzihamagara bityo ibisobanuro bitandukanye cyangwa se ibyo mutashoboye kumva no gusobanukirwa neza bakabibabwira mu buryo burambuye